Burya Nyabingi si Umunyarwanda. Ni Umunyakaragwe. Burya Nyabingi ubundi Nyabingi ni mu Gikiga cyangwa mu Giswahili. Ibintu byinshi bavuga ngo ni vingi cyangwa bingi, ari Igikiga ari n'Igiswahili, ni langue bantu, bisa n'ibivugwa kimwe. Noneho ubu iby'imyemerere ni iki, ko amadini yagiye aza, umwe akabyigisha ukwe bitewe n'inyungu ze n'iki. Ubu uzi ko wari tuvuga toka Nyabingi, ducyashye Nyabingi. Nyabingi si shitani, nta n'aho bihuriye. Buriya Nyabingi si n'Umunyarwanda, ni Umunyakaragwe, ni Nyirampeka. Ruganzu Ndori agiye kubundayo yasanze bari mu myaka ingana, bagira urukundo rutaziguye. Nibwo umupfumu wa nyirasenge Nyabunyana yabwiraga Nyabunyana, bari mu myiteguro y'uko Ruganzu agomba kwambuka Akagera akagaruka kugarura u Rwanda rwa se, nibwo umupfumu wa nyirasenge yamubwiraga.